nyine like narindi muri VIP ndi kubyina narindi imbere urumva bafataga amafoto njyewe ntabwo nari nzi ko nambaye ubusa kandi nahise gukomeza mbaza n'inshuti zanjye twari turi kumwe nkamubaza se uri kuzamura akaboko uri kubona amabere yanjye ari kugenda hanze arambwira ngo oya ntabwo ari kugenda hanze rero agashati kandi kari karekare so urumva niba nari ndi kubyina nzamura amaboko nyine ishati yavuyeho birangira bibaye kuri urimo kurira wirira komera komera nta kosa wakoze ni ukuvuga abavuga ko washakaga attention n'abanyamakuru wabikoraga ubishaka ndashaka utuze ubwire kuko ntabwo ndashaka umbwire byagenze gute wari wishimye abanyamakuru bagufotoye utabare byagenze gute mbere ayo mafoto ya mbere wari umbwiye ngo byagenze gute mbere nyine like narindi muri VIP ndi kubyina narindi imbere urumva bafataga amafoto njyewe ntabwo nari nzi ko nambaye ubusa kandi nahise gukomeza mbaza n'inshuti zanjye twari turi kumwe nkamubaza se uri kuzamura akaboko uri kubona amabere yanjye ari kugenda hanze arambwira ngo oya ntabwo ari kugenda hanze rero nyine ni kuriya nanjye mbyutse abantu bari kumpamagara ati biriya ni ibiki wakoze Ni iki wasaba ku bantu bashyize amafoto yawe hariya kuriya bagufasha amafoto uri mu gitaramo wishimye umuhanzi waruje ku rubyiniro ukunda ukirekura abafashe n'amafoto bakayasakaza hanze ni iki wabasaba kugeza amasaha ni nk'iki wasaba inyarwanda ubu tuvugana kuko twabonye amafoto yashyizwe hanze ariho urugo y'inyarwanda ni iki wabasaba nka victime cyangwa umuntu ushobora kugirwaho ingaruka n'ari amafoto yagiye hanze ibyo ngibyo kangukomeze kandi nkubwire wihangane nta kibi ntabwo ntekereze ko utabigizemo uruhare cyangwa ngo ube wabigambiriye abavuga ko wabigambiriye cyangwa wabikoze ushaka attention wababwira iki nese ubwo ninde mwana w'umukobwa wagenda kwiyanda ariko akajya kwambara ubusa ku karubanda byonyine n'akazi nkora like biramutse bigeze kuri bosi wanjye ndaza kwirukana ninde muntu wakifuza ukorera hehe nkora muri kampani ikora ibintu bya coffee plantation reka ngushimire harya wambwiye ngo witwa nde umuntu umpaye nimero ntabwo wambwiye amazina yawe witwa Fiona irindi uwase Fiona reka ngushimire kandi urakoze reka dukomeze dusabe ko ari amafoto abafite bayakuraho kandi nkubwire ngo komeza wihangane siko bimeze ntabwo ibyakubayeho bikwiye kandi nawe turi ku ruhande rwawe ntiwumve kuri wenyine ntugire ikibi cyangwa wumve ko ubuzima burangiye no ibyabaye ariko ntabwo ntekereza ko abantu babishyigikiye so turimo kubyamagana kuko uwafashe ifoto akazisakaza hanze kuriya especially nk'ikinyamakuru ntabwo tuyishyigikiye turimo kucyamagana ntabwo cyakoze ibintu bikwiye komeza wihangane kandi ntihagire umuntu ugukorera shaming cyangwa gutuke ubyihanganire si byo ufite uburenganzira bwawe nk'umwana w'umukobwa niba biriya byabaye bagafata amafoto bakayashyira hariya hanze bakayasakaza kuriya wishimye twe nk'abantu bari kuyareba reka kutubwire ko turi kubona ko umuntu wiyandaritse turi kubona nk'abantu bakoze ikosa bagagufata amafoto bakayasakaza kandi bitari bikwiye
Kamini adraide wabari kuye he. Inda gufunga, nta ugufunga. Bamaze bafungwa sakaje amashusho. Sibyo, nta ugufunga. Ntugira ubwoba, ntugira ikibi wikorera, reka kurira, ntugira ikibi wigezaho, nta wenda kugufunga. Uko ntekereza ko nta sinzi, ntabwo ngiye nta rwego mpagarariye, nta rwego mpagarariye by the way, ndi umuntu usanzwe, sindi n'umunyamakuru. Urumva? Gusa ntekereza ko nabaza kukumva ntugire ikibazo sibyo kandi komera ntabwo wakoze amakosa ni wasakaje ari amashusho siko bimeze komera wirira ihangane ni hanyuma umuhanzi wari ugiye kujya ku rubyiniro ninde ari n'ese wari kuri avuga kantu gatoya ari hariho cyuno ari hariho cyuno All right. So, reka ngushimire. Urakoze cyane. Hanyuma hano hari umuntu mfite ni umunyamategeko arambwiye ngo yemeye cyangwa yiteguye kuguhagararira kugira ngo ubone ubutabera. Aravuze ngo hello brother. Tell that lady I will stand with her in case she needs my help. So ni umunyamategeko waba ukeneye umunyamategeko ugufasha muri ibi bintu wakorewe cyangwa muri iri hohoterwa wagiriwe ninja muri ibyo bintu birakomeza bisakare kurushaho ndaba ndi gukomeza kwisakaza nje niba ari ukuntu mwamfasha mukabwira inyarwanda igakura ari amafoto urakoze cyane iyi ni nimero yanjye turaza kukuba hafi kandi turaza kureba as long as utubwiye ko cyangwa uvuze ko ntabwo wigeze ubigambirira wabyinnye utazi ko akenda kazamutse abakoze amakosa n'abasakaje amashusho reka ngushimire kandi nkubwire ngo komera sibyo utagira ikintu kiri wigezaho utekereza ntutekereze ko sosiyete yakubandanye cyangwa akoze ibidakorwa no abakoze amakosa n'abashakaje ari amashusho sibyo reka ngo komeze komeze kandi tumeze wihangane sibyo okay thank you amavyo kuguma na victime umwanya muremure ntekereza ko muri abantu bakuru umwana hanyuma kemeni naya marira na reka twumvikane rwose wenda tube Saidi ibinyamakuru byo bifite amakosa tube tuyishyize ku ruhande kuko amakosa byo bebera yafite ibyo byo ndabyemera ariko reka tugaruke ku uwo mukobwa urimo uravuga ngo ntabwo yari azi ko ngo amabere yazamutse abantu barimo baramufotora abireba ahubwo amaze kubona ikibuga cyamucurikiye hejuru ibintu byasaka abantu barimo baramuhamagara ntabwo arazi ko biri bugere ashaka kuba atanakoresha wenda na social media akaba atangiye kumva yuko ari victime ukazi kandi ibyo bintu nyamara yabigizemo uruhare utangiye kujya mu murongo mwiza kugira ngo oya ntacyo ushaka numure ntari ushaka numupima ndagutumura kuko kujya mu nzira z'umuntu atumura advocacy reka ibyo bintu ntabwo ngutumura my friend twumvikane kameki n'uturika gatoki kwa muri ba co-host muri ibinyamakuru byakoze amakosa turabizi ntabiganirira n'ababwiye ibinyamakuru byakoze amakosa turabizi hallo niba uretse gato twumvikane ikintu kimwe ni ntabwo turi ahangaha ibyo turi kuvuga ni kimwe twumvikane ntabwo hano turi mu gipimo cyo kureba ngo ninde wakoze amakosa ntabwo turi abacamanza twebwe icyo turi kuvuga ni kimwe itangazamakuru rifite policies zizigenga bafite ingingo zibarengera turi kumwe ibyo turi kuvuga none hari kimini kugerageze kunyumva ntituvange ibintu hano turi mu advocacy ntabwo turi mu gipimo ngo turi ngo ninde wakoze amakosa niturangiza dufata umwe tumugira umwere no ngo kubera iki tutabanza guhana aba bakobwa baza bambaye gutya tukaba turimo turajya kugira tukaba ubu nk'ubu
vugira muri audience niko baza kukumva neza ugira ijwi ryiza cyane muri audience ngaho nawe rame ngaho nawe jya ku ruhande rwe ngutumure nkumanurane nawe iyo turi muri advocacy ibi bintu bitandukanye no kuzana no gupima ntago turi mu kiganiro mpaka hanyuma twebwe igitangaza makuru rifite ingi bafite amategeko abarengera twe turi gukora advocacy umwana wa mukobwa tubona ko yahohotewe tubona ko bitari bikwiye ko bashyira amafoto yabo amafoto y'umwana wa mukobwa hanze niba uracurika gato cyenda gusohora muri space my friend twumvikane ntago turi aha ngaha ngo nibyo ndabizi murabarenza amase ubwo muri gucinya inkuru y'inyarwanda zo ntago dushobora kubyihanganira ntabwo dushobora kubyihanganira kamaze usome message wabite nk'uboroka Godfather ariko ubutaha nawe uzambare urakoze sinzi niba muri kunyumva ntago ibi ngiye kuvuga ntago ndi inyoza mu kuvuga pe ariko before yuko ari cyo mvuga reka mbanze mbabwire yuko iyo inda isumbye ubumuntu cyangwa indamu ntago ubukiro reka byabikabye by'ibinyarwanda bikakaye umva se mubwire Godfather witonze ugira ibinyarwanda bikakaye koresha ikinyarwanda twumva okay ndaje nkoresha icyumvikana sibyo ariko ibi ngibi even muri kuvuga ngo umukobwa iki niki stack ibyo ngibyo nta nubwo mbyitayo ahubwo nk'inyarwanda inyarwanda ikinyamakuru inyarwanda nibindi binyamakuru bifite izina niki muri kuzana ku meza niki muri niki muri kweka abanyarwanda so niki muri gukorera societe so ukumva ngo even yaba bishaka no young generation indi muri kuba motiva muyihe way uricara hanga ukavuga ati this and that ariko uramutse ugiye munsi y'inkweto zuriya mwari w'umukobwa aramutse ari mushiki wawe aramutse ari umufamili memba wawe ndizera yuko amagambo waba uri kuvuga ahangaha waba uri kudidimanga ukuvuga ngo ararira y'ingona ubwambure bwiwe buri hanze ngo arimo ararira y'ingona afite akazi ese uravuga ngo umunyamakuru ngo bagiye gutuma atakaza akazi uriya mukobwa wewe Valeri yiwe ufasha ukayikubita hasi ukayikandagira ukayibyinaho uwe ntago ari umuntu ibi bintu nahoze mbivuga kenshi bikunzwe no kuvugwaho one day igihe muzabona umuntu runaka yiyahuye kubera ubu buntu bwanyu bwo gushyenga ubu buntu bwo gushaka kuramuka muramukira mu gusonga ubuzima bw'abantu nibwo muzabona yuko bifite valeur nge na nasaba yuko inzego bireba bafite gutangira gukurikirana bino bintu hakiri kare otherwise nta hantu twaba turimo turagana birimo birasonga byinshi biri kwangiza byinshi so uriya mwana w'umukobwa niwe usabye ndabizi yuko inyarwanda ushobora kuba mutari mwahanga ariko abayobozi banyu abenshi nabo banyamakuru bafotoye ino foto muri mwahangaha abasabye abinginga yuko musibiri ya foto gusa nta nubwo nge numva yuko byaherera aho ngaho nuwo wayifotoye
mwaro kuri we iyo nda yawe nyine yazamutse ukumva uko ugiye gutwikira mu kwangiza ubuzima bw'uno mwana w'umukobwa uhumve yuko rwose mbuze ikintu nkubwira gusa umuntu uri mwahanga inkondi kubise mukeba uyirenza urugo igihugu cy'u Rwanda tude turavuga ngo dufite umutekano ariko mwitubuze umutekano no mu bihe by'ibyishimo byacu ni abantu bagiye mu birori bumve bari safe muragira ngo tujye tugenda mu muri konseri twikemanga tureke kuzamura amaboko abo banyarwanda bacu abo baririmbyi bacu bo bari bwishime bo bari bugire motivation y'ibyo bakora tugende iginyo twarishyize kuri ndi twipfumbase mutanga gahenge mumenye ibintu mugiye gushyira ku meza ntabwo ibintu byose mushyize ku meza banza umenye nkuko ufata umwana wawe ugiye kumushyira ku meza ugiye kumutegura ibyo kurya umutegurira ibintu ubona biri bumugire akamaro bitamwangiza namwe mu bukongoko mumenye ibyo mushyira kuri table mumenye ibyo musavinga muri society biriya bintu rwose ni ikimwaro kuri mwebwe